time to give you updates. Hello guys, Turikwisi TV. Tutagiye kubesha, ari Bruce Melody ndetse na The Ben, wowe ukunda nde? Ufana nde? Ha? Ufana nde? Tubwire muri comment. Ntugendere ku marangamutima y'abandi. Wowe niba ufana Bruce Melody, tubwire uti: "Ngende umufana wa Bruce Melody." Kandi nabwo niba uri umufana wa The Ben, bitubwire muri comment, ushire n'udutima twinshi cyane. Ariko tuje kwiganirira hano mu kiganiro tugira cyitwa Ukuri Kose Vibes. Hano ntabwo tujya kure y'ukuri kuko tuvugisha ukuri. Iki ni ikiganiro tugirana, tukajyana byinshi bitandukanye, tugasesengura ibyabaye dukoresheje ukuri n'ingero zitandukanye. Ya rero gahunda ihari ni amakuru y'ibyabaye muri iyi minsi, ubwo hari show ya danger, ni igitaramo cyahuje The Ben ndetse na Bruce Melody. Aba navuga ko ari abami ba muzika mu Rwanda ndetse no mu bindi bihugu bitandukanye, bakaba bafite izina rikomeye cyane. Gusa ikintu cyaje kuba ni uko mu gitaramo cyabereye mu karere ka Musanze ejo bundi hashize, habaye ibintu bidasanzwe. Ni battle ya danger, handi abantu benshi bari bagiye kureba ibyamamare bibiri bigiye guhangana, bakareba mbese bati: "Ninde ugomba gutsinda iyi battle?" I Musanze rero hitabiriye abantu batandukanye, harimo abafana benshi cyane, bamwe bagiye bisize n'amarange. Hari team iri gufana Bruce Melody, hari indi team iri gufana The Ben. Muri make abo bose bahuriye i Musanze, ariko nyine bagaragaza ko buri team nyine igaragaza ko iri ku ruhande rwayo, kandi ko rwose uruhande iriho ari rwo rwa mbere. Abafana ba The Ben gusa bo bari bafite imbaraga nyinshi cyane, aho banyuraga imihanda yose bagaragazaga amarangamutima ko The Ben ari we mwami wa music, cyangwa se ari we mwami wa muzika mu Rwanda. Ese nawe urabona ari byo? Ariko tutitaye nanone ko ari The Ben, abafana babivuga gutyo, n'abafana ba Bruce Melody baracyemeza ko ari 001. Aha banarwana kabisa. Iyo abafana baje gutyo, uba usanga ibintu babifashe nk'intambara kabisa, babigize big deal, bati: "Umuntu wa mbere ni uyu nguyu," abandi bati: "Ni uyu nguyu." Rero turi mu kiganiro hano kugira ngo duce impaka, dushyire ukuri ahagaragara binyuze muri comment. Wowe ubona iriya performance yabaye, niba waragerageje kuyibona, cyangwa se niba waragize amahirwe yo kuba wareba performance ya Bruce Melody ndetse na The Ben yabereye i Musanze, wabonye ari nde waruhije undi ku buryo wamwita umwami wa muzika mu Rwanda dushingiye kuri performance bakoze? Nawe reka tunyure muri comment, ariko utagira ahantu ubogamira. Wowe urebere kuri performance yabaye, uvuga uti: "Amanota nayahaye The Ben cyangwa ni Bruce Melody." Mu kiganiro Ukuri Kose Vibes tuvugisha ukuri, ntabwo tubeshya. Wowe ubibona gute guys? Kabisa turi kumwe hano mu kiganiro. Wowe icyo usabwa ni ugutera comment bitewe n'uburyo wabibonye, tukaza twiganirira uko bukeye n'uko bwije bitewe n'ibyabereye hano ku mihanda itandukanye mu Rwanda ndetse n'imahanga. Muri kumwe nanjye MC BYT, kandi tuze dukomeza kubana umunsi ku munsi. Utarakana subscribe, bikurikirane, ube umwe mu banyamuryango bagari ba Turi ku Isi TV. Kandi nawe you are most welcome mu kiganiro Ukuri Kose Vibes. Uze uza twiganiriye ibintu, tubishyire ku rundi rwego. Ciao ciao, mwe muri kumwe nanjye kabisa. Nawe ubutaha twe tubwira muri comment uti: "Mfana Bruce Melody cyangwa mfana The Ben." Of course. Turi ku Isi guys, ba witonze. Turi ku Isi TV. Subscribe, comment and share.